Mwireho neza abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Uyu munsi reka tuvuge ku ifatwa ry'umwe mu basitari hano bakunzwe cyane, Burikantu. Ese Burikantu byagenze gute kugira ngo ku munsi w'ejo washize abashe gufatwa? Yafashwe na RIB arakekwaho icyaha cyo gufungirana abakobwa babiri kandi bitemewe. Arakekwaho, ntabwo icyaha kimuhama ariko arakekwaho kuba yarihaye gufungirana abakobwa babiri. Ese byagenze gute kugira ngo abafungirane? Biravugwa ko yabahamagaye bakaza, nabo ngo bari baje bajye abagira inama y'ukuntu bazajya bakora videwo bazipositinga zikagira abantu benshi bo kuzireba, mbese zikaba viral. Ubwo ngo bakihagera yabatse amafaranga yo yakoresheje, itike, kubishyurira ibiryo aho muri hoteli barayabura. Ubwo wenda wasanga hari n'ibindi yaba yarabishyuje ariko byo ntabwo tubizi, icyo twabashije kumenya ni uko hari abo bakobwa babiri nta kindi yakoze yahise abafungirana. Ese ku bantu bize amategeko, kwihanira bibaho? Ese umuntu iyo yihaniye ni ikihe gihano ahabwa? Biravugwa ko nibiramuka bimuhamye ashobora gufungwa kugeza no ku myaka 5. Ariko se ku rundi ruhande aba bakobwa bo bari bagiye hehe? Bari bagiye ko ari ibintu bidasobanutse neza, bo bashakaga iki ku muntu kandi bazi ko nta n'amafaranga bafite? Okay. Umusore wacu namugira inama z'uko yakemera ibyo yakoze, akaba yagabanyirizwa, kuko icyaha cyo rwose cyo gufungirana umuntu kandi utabifitiye uburenganzira, ibyo byo rwose kiramuhama kandi agomba no kubiryozwa kuko nta muntu wihanira mu gihugu cyacu. Ntabwo byoroshye ariko buriya reka dukurikirane uko bwije n'uko bukeye, turaza kumenya ikibyihishe inyuma. Buriya ntabwo ari ibyo gusa, ibi byo turi kuvuga nibyo twabonye ku gihe, ku kinyamakuru cyemewe, cyizewe, gitangaza inkuru z'impamo. Buriya nimba hari andi makuru yihishe nayo tuzayamenya kuko bazayaduha byanga byakunda. Ntabwo bigomba guhisha, kwihisha, bigomba kujya ahagaragara. Reka nsoze ngira inama abasore bagenzi banjye: nupanga n'umuntu, ibyo mwapanze bigapfa, inshuti yanjye, abakobwa ntago rwose wapfa kubasobanukirwa, wasanga ari n'umutego baba baguteze kuko utangiye kumenyekana kugira ngo bagusubize inyuma, ujye kuborera muri gereza. Gerageza kwitwararika, ntago muri iki gihe byoroshye, ushobora gusanga future yawe uyangirije mu minota 5 gusa wahuye n'uwo mukobwa. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu tugenda tubagezaho. Njye mwari kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.